turongeye turabashuje mu izina rya Yesu. We greet you all again in the name of Jesus. Uyu ni wa mwanya tujya tubagezaho ijambo ry'Imana. This is the time again that we share the word of God. Twongeye gushimira Imana kubwo uyu munsi. Thank God again for this day. Ko Imana ibiduhaye umwanya kugira ngo twongere tuganire ijambo ryayo. That God gives us time to share his word. Turashimira Imana yashizeho televiziyo Healing TV. We thank God that prepared this Healing TV. Kugira ngo tujye tubagezaho ijambo ry'Imana. So that we always share the word of God with you. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. May God bless you all. Turimo turababona aho muri hose mu bihugu bitandukanye. We always see you in different countries. Ndetse ko ibyo mwandika mukora za comment byose turabibona. Your comments and reviews, we always see those. Ariko cyane cyane ikidushimisha, but most of all, what makes us happy nuko mukomeza gukurikirana ijambo. Is that you always follow the word of God. Ubundi ikintu cyazanye Yesu mu isi, What brought Jesus in this world? yaje kumara imirimo yose y'umwijima. He came to destroy all the works of Satan or the darkness. Icyo impamvu rero tuvuga ijambo ry'Imana, The reason we say the word of God ni kugira ngo mukire. is that you get healed or you be healed. Ijambo ry'Imana ribakize. That the word of God may heal you ribabohore and may release you. Mwizere umwami Yesu. And you believe in Jesus. Mwakira agakiza. And you receive salvation. Mube muri we. And you be in him. Niyo mpamvu tuvugira ijambo. That's the reason we share this word. Biratunejeje rero kuri uyu munsi. So we are happy today. Nkuko twabibabwiye n'ubundi kuzajya tubagezaho ijambo. Like we told you, we'll be sharing. Kandi turanashimira Imana. And we thank God. Kubera ko Imana ikomeje kudushoboza. Because God has enabled us. Ntabwo biba byoroshye. It's not always easy. Kuko na Yesu ageze mu isi ntibyamworoheye. Even Jesus, when he was in this world, it was not easy for him. Ariko ntibyamubujije kugera ku ntego ye cyari cyamuzanye. But it never stopped him from achieving his targets. Turashimira Imana yuko Imana idushoboza. So we thank God that he has enabled us. Kugira ngo dukomeze gukora uyu murimo. That we keep doing this work. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. May God bless you. Turashimira umukozi w'Imana Judith. That you thank me. Kubw'umurimo Imana ikomeje kumukoresha. For the work God is using me to do. Mu buryo bwo kugira ngo buri wese yumve ijambo ry'Imana. So that everyone can at least share on this word of God. Kuvana mu Kinyarwanda ashyira mu Cyongereza. To translate from Kinyarwanda to English. Kugira ngo nawe utumva Ikinyarwanda. So that even those who do not speak Kinyarwanda or hear it. Wumva ubutumwa. That you also be able to share the gospel. Imana imuhe umugisha rero. God bless me. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye. So today we are going to share the word of God that God has put on my heart. Kandi ndizera yuko mu kanya gato tugiye gufashwa. And I believe that it will help you. Reka tubanze dusenge. Let's first pray. Mana mu izina rya Yesu. Father, in the name of Jesus. Twongeye kuguha icyubahiro. We give you glory again. Turagushimira kubw'urukundo rwawe. We thank you for your love. Ingoma z'abami zagiye zitambuka. Many kingdoms and kingships. Ibihe bigenda bihana n'ibindi. They have gone and time has passed again. Ariko uri Imana itagihinduka. But you are the same God. Uyu ni wa mwanya. This is the time. Waduhaye kugira ngo tugeze abantu ku ijambo ryawe. That you have given us to share your word with people. Tuguhaye ikaze mwuka wera w'Imana. Welcome you, Holy Spirit of God. Kugira ngo bane natwe twebwe turimo tuvuga. That you be with us who are speaking. Icyubahiro kibi cyawe. May glory be yours. Mu izina rya Yesu. In the name of Jesus. Amen. Amen. Tugiye kujya mu gitabo turasoma mu nzandiko Pawulo yanditse. We are going to read in the letters Paul wrote. Turasoma muri Timoteyo wa kabiri. And the letter of 2 Timothy. Mu gice cyaho cya kabiri. In chapter 2. Turahera ku murongo wa mbere. From verse 1. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Pawulo ahugurira Timoteyo kwitanga amaramaje. The title of the words says the appeal renewed. Ijambo shaka ko tuganiraho muri uyu mugoroba. The word I want us to share this evening. Ni uburyo bwo gukorera Imana. Is the way we can serve God. Kwitanga. To give ourselves selflessly. Umaramaje. With all our hearts. Kwitanga witangira umurimo w'Imana. To serve selflessly for the work of God. Iyo tuvuga ijambo kwitanga. When we are saying serving selflessly. Inkomoko yaryo. The origin of the genesis. Cyangwa urugero ruzima tubona kubwo kwitanga. Or the best example of serving selflessly. Turebera kuri Yesu.
we see that in Jesus. Yesu yari mu ijuru, Jesus was in heaven. yari mu bwiza, He was in glory. nta kibazo na kimwe yari afite. He never had any problem. Ibintu byose biri mu isi yarabiremye, And everything in this world he created. ariko ngo yasize ubwiza bw'ijuru But he left all that in heaven aza hano mu isi, and he came on this earth. aza kudupfira, And he came to die for us. aza gupfira umuntu yaremye. And he came to die for the person he created. Uko ni ukwitanga, That is serving selflessly or giving yourself whole. urwo ni urukundo. That is love. Iyo tuvuga rero kwitanga, umuntu kwitanga amaramaje mu by'umurimo w'Imana, So when we say serving selflessly, turebera urugero kuri we, we see an example in Jesus kubera ko nawe yarabikoze. because he did the same. Dusomye rero ijambo ry'Imana, So we are going to read the word of God. Pawulo yandikira umuhungu we Timoteyo. Paul was writing to his son in spirit, Timothy. Igihe Pawulo yandikiraga Timoteyo, The time Paul was writing to Timothy, muri iki gice muri iki gice cya kabiri, muri Timoteyo wa kabiri mu gice cya kabiri, in the letter of 2 Timothy chapter 2, Pawulo yari muri gereza yari afunze. Paul was in prison. Ariko yari amaze kumenya neza yuko ibihe bye byo kuvuga ubutumwa But he had come to understand that his time of ministering, birimo birangira, that it is coming to an end. ashaka gusiga atanze inshingano And he wanted to leave a responsibility ku muhungu we Timoteyo. with Timothy. Niwe aramubwira ngo yandika ku mutwe w'ijambo aha twasomye havuga ngo Pawulo ahugurira Timoteyo kwitanga amaramaje. That's the letter he wrote in on this title we read, the appeal renewed. Ni ukuvuga ngo ni ukwitanga ariko anamaramaje muri ubwo bwitange. It means serving, but serving selflessly. Reka dusome rero noneho haravuga ngo nuko rero mwana wanjye ukomerere mu buntu bubonerwa muri Kristo Yesu, kandi ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi ubimenyeshe abantu bo kwizerwa, bazashobora kubyigisha abandi. Umurongo wa 3, ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Amen. Let's read from the English Bible, 2 Timothy chapter 2 from verse 1. You then, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. And then things you have heard me say in the presence of many witnesses, entrust to reliable people who will also be qualified to teach others. Verse 3, join with me in suffering like a good soldier of Christ Jesus. Yesu nashimwe cyane. Praise Jesus. Pawulo nababwiye ngo Pawulo yandikira Timoteyo yari afunze. Paul writing this letter to Timothy. Yari afunzwe n'umutware ukomeye cyane wari Roma witwaga Nero. And he was imprisoned by a very powerful noble or soldier called Nero. Yari afungiye hasi munsi y'ubutaka. And he was in a dungeon. Kuko byari bikomeye cyane kugira ngo n'abantu n'abigishwa cyangwa inshuti za Pawulo zibe zamugeraho ko ntibari bazi n'ahantu ari. It was even very hard to access him or to go where he was. Niho yaboneye amahirwe rero yo kwandika uru rwandiko rwandikira Timoteyo. That's how he got the chance to write this letter to Timothy. Yandika runo rwandiko hari muri 660 kugeza muri 607. When he was writing this letter, it was 660 to 700. Icyo gihe nibwo yarimo yandikira Timoteyo. That's when he was writing to Timothy. Ariko aramwihanangiriza aramubwira ati rero nuko rero mwana wanjye ukomerere mu buntu bubonerwa muri Kristo Yesu. He said that you then, my son, be strong in the grace that is in Jesus Christ. Ndagira ngo kumenyeshe aya magambo muri uyu mugoroba. Let me explain to you these words this evening. Nta wundi muntu wundi uduha imbaraga. No one can give us strength. Nta handi hantu dushobora gukomerera. There is nowhere we can get courage from. Ariko muri Yesu harimo imbaraga zose. But in Jesus there is all strength. Dukomerera muri we. We take courage in him.
Pawulo yarazi neza yuko nabwira umuhungu we Timoteyo, Paul knew very well that when he tells Timothy, yari yarabyaje ubutumwa bwiza, he was born in the gospel, amubwira ibyerekeranye no gukomerera muri Kristo. telling him to be strong in Jesus Christ. Yarazi neza ko nta handi hantu yakura imbaraga. He knew that there is nowhere Timothy would get strength. Reka mvugane nawe unyumva aya magambo mwene data. Let me tell you who is listening to me. Uyu mugabo tuvuga witwa Yesu, This man we talk about, Lord Jesus, ni umwami w'abantu. he's the King of Kings. Oh haleluya. Hallelujah. Muri we harimo imbaraga. In him there is strength. Iyo tumwizeye, When we believe on him, ibyo dukora byose tukabikora turi muri we, whatever we do, we do it in him, ari muri twebwe natwe turi muri we, and he is in us and we are in him, buri kintu cyose kirashoboka. everything is possible. Yarazi neza yuko namwizera, He knew that when he believes in him agakomerera muri we, and he becomes strong in him, buri kintu cyose kirashoboka. everything will be possible. Niyo mpamvu yamubwiye ngo ukomerere muri Kristo That's Yesu, why he told him that be strong in Christ Jesus ugirire imbaraga muri we. and you take courage in him. Aramubwira ati noneho uzatesha, uzigisha. And he told him that you will discipline and you will teach. Reka mubwire iki kintu, Let me tell you this. ntuzifuze gukora umurimo Please never admire or desire to do a job. umurimo uzakora uzarangira udafite undi muntu uzawukomeza. Never desire to do a job that you will not have an heir or someone that will inherit. Ubu butumwa turimo tuvuga, This gospel or the message we are giving, hari abantu babupfiriye, there are those who died for it. batanze ubuzima bwabo They gave their lives kugira ngo uyu munsi ijambo ry'Imana ribe rikiriho. that today the word of God may be living. N'iki Imana irimo idusaba uyu munsi, What does God want from us? cyangwa n'iki Imana irimo igusaba wowe wamaze gukizwa, Or what does God want from you, you who God saved? ni ukugira ngo Is that uhagarare, you take courage or you stand firm urwanirire ijambo ry'Imana, and you fight for the word of God urwanirire ubutumwa bwiza, and you fight for the gospel uvuge ijambo ry'Imana aho bishoboka n'aho bidashoboka, and you speak the word of God where possible and not possible, ubwiriza abakumva n'abatakumva, and you preach to those who are listening to you and those who are not listening, kugira ngo ubu butumwa twasigiwe so that this message that we inherited, butazata agaciro cyangwa butazataka. that it never loses value or never perishes. Kubera iki rero? Why? Nuko na Yesu ubwe wenyine That's why Jesus himself, yarabupfiriye, he died for this. ba Petero barabupfiriye, Peter died for this. ba Pawulo barabupfiriye, Paul died for this. ba Bartolomayo bababazimu, And Bartholomew, sorry. Bartolomayo, Bartholomew died for it. Yohana mu ntumwa za Yesu bamujugunye mu kirwa cy'Ipatimo. John, one of the disciples of Jesus, was imprisoned on the island of Patmos kubera ubutumwa bwiza. because of the gospel. None n'iki wowe mwene data ukwiriye kubukora mu gihe gisa n'iki? So what are you, my brethren, doing in a time like this? Ikintu ukwiriye gukora What you should do ni ukwamamaza ijambo ry'Imana, is to spread the word of God, ni ukuvuga ubuntu bw'Imana, is to speak about the grace of ni Jesus, ukuvuga icyo Yesu yakoze, is to speak about what Jesus did, ni ukubwiriza abantu ijambo, is to preach the word of God, ni ukwizera. is to have faith. Iki ni cyo Pawulo yavugaga, This is what Paul was saying. iki ni cyo Pawulo yabwiraga Timoteyo. This is what Paul was telling Timothy. Yaramubwiraga gukomerera muri Kristo He Yesu, told him that be strong in Jesus Christ. urutakaza umwimerere w'ijambo ry'Imana. Please do not leave the truth in the gospel. Ntutakaze icyo yewe navuze cyangwa icyo Yesu yakoze. Do not lose what I said or what Jesus did. Tuvuge ngo haleluya. Let's shout hallelujah. Icyo ni cyo Pawulo yabwiraga That's Timoteyo. what Paul was telling Timothy. Aramubwira ati ntuzivange, And he told him that please do not mix up. uzafata abantu bashyire mu myanya yabo, Please sit people in their right places. uzamenye abantu bazaza kwica ubutumwa. No people who will come to extinguish the gospel. Ariko aramubwira ngo ikintu kizagushoboza, He told him that what will strengthen you uzakomerere muri Kristo. is to be strong in Jesus Christ. Hari umugabo wapfuye There is a man who died. mu butumwa nakubwirije, niwe wabanje kumubwiriza. In the gospel I preached to you is the first one who preached it. Dore nanjye ndimo ndagenda, I'm also living. umurimo wanjye ndimo ndawusoza.
I'm also ending my work. ubutumwa narabuvuze ahantu hatandukanye. I preached the gospel in different places. Nabwirije Abakorino, I preached in Corinthians. nabwirije Abefeso, I preached in Philippians. nabwirije Abagalatiya, I preached in Galatians. dore ndi i Roma naho narababwirije. Now I'm in Rome and I preach to them as well. ubutumwa bwamamaye ahantu hose. So the gospel has spread everywhere. igisabwa n'iki Timoteyo rero? What do you require, Timothy? komerera muri Kristo Yesu. Strong in Jesus Christ. bwiriza ubutumwa bwiza bwa Kristo Spread the gospel of Jesus. kugira ngo ijambo nakubwiye So that the word I told you bitazatakaza umwimerere. may never lose its value. icyo nicyo Pawulo yavuga. That's what Paul was saying. tuvuge ngo haleluya. Shout hallelujah. n'iki Imana idusaba bene What data? does God require from us? Imana yasaba ko duhagarara. God wants us to stand firm. n'iki kiduha imbaraga mu kuvuga ubutumwa? What strengthens us in spirit? oh haleluya. dufite isezerano. We have a promise. ibyakozwe no mu gice cya 8. First Act, the book of Acts, the first chapter and verse 8. yesu abwira abigishwa be, Jesus told his disciples arababwira ngo cyokora muzahabwa imbaraga that you will receive power. umwuka wera nabamanukira, When the Holy Spirit comes upon you, muzaba abagabo bo kumpamya you will be my witnesses i Yudaya n'i Samariya no kugera ku mpera y'isi. in Judah, Samaria, and on the ends of the world. wowe wenyine ntiwashobora gukora, You yourself, you cannot work. wowe wenyine ntiwashobora kuvuga, You yourself, you cannot speak. ariko dufite umwuka w'Imana But when we have the Spirit of God, tugakomera muri Kristo Yesu, we take courage in Jesus Christ. duhabwa imbaraga zo kuvuga ijambo We ry'Imana. receive power to spread the gospel. dushobora guhagarara tukavuga We can stand and speak kubw'izina ry'Uwiteka. because of the name of God. reka twumve impamvu Pawulo yahaga inshingano Timoteyo. Let's hear the word Paul was giving Timothy responsibility. mu gice cya kane cyo muri kino gitabo In chapter 4, the second book of Timothy, ku murongo wa 6 and on verse 6, reka tuharebe hanyuma dusome mu izina rya let's Yesu. see and read in the name of Jesus. igice cya kane Chapter 4, kaduhasome twumve uko havuga, let's read and hear what it says. hanyuma mu kanya turasengera Imana dusoza. Shortly, we are going to pray for you as we conclude. Imana yo mu ijuru ikomeze ibahe umugisha kandi buzuza imbaraga. May God bless you and strengthen you. haravuga ngo Pawulo avuga iby'iherezo rye asaba Timoteyo kumusura. aravuga ngo kuko jyewe maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro, igihe cyo kugenda kwanjye kirasohoye, narwanye intambara nziza, narangije urugendo, nasubiremo, kuko jyewe maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro, igihe cyanjye cyo kugenda kirasohoye, narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera, ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka, iry'umwami wacu umucamanza utabera azampa kuri urya munsi. nyamara si jye jyenyine, ahubwo n'abakunze kuboneka kwe bose. Amen. Amen. Let's read, and the title of the message says, A Final Charge to Timothy. So in the second letter of Timothy, chapter 4, verse 6, it says, For I am already being poured out like a drink offering, and the time for my departure is near. I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Now there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me, on that day. And not only to me, but also to all who have longed for his appearing. Hallelujah. Hallelujah. izina ry'Uwiteka rihabwe May icyubahiro. the name of God be praised. nahoze mbabwira ngo niyihe mpamvu Timoteyo yarimo aha inshingano umuhungu we I've been telling you that why did Paul, nk'umukozi w'Imana, Imana yakoresheje ibintu bikomeye, as the servant of God, God did miraculous things through him. yari afite icyifuzo yuko ibyo yavuze n'ibyo yabwirije bitazata agaciro cyangwa bitazabura mu gihe azaba adahari. He had the desire that what he had fought for and preached for may never lose its value when in his absence. niyo mpamvu yamuhaga inshingano. That's why he was giving Timothy responsibility. umva ngusaba iki kintu, Let me ask you this one thing. niba uri umucuruzi If you are a business person,
uzagerageze ubucuruzi bwawe kugira abantu busigira. Try and make sure that people inherit your business. ntuzemere ko iyo business uzaba ufite izarangira gutyo kuko udahari. Do not allow your business to get extinguished because you'll not be around. gira umuntu ufata umwigisha iyo business. Have someone you teach that business. haba mu bana bawe, Even whether in your children, kugira ngo bwa bucuruzi bwawe butazarangira. so that the other business of yours may never come to an end. umva n'urugero ruto yafashe ku bucuruzi. That's just a small example regarding business. ni nayo mpamvu uyu munsi That's why today turimo tuvuga ubutumwa. we are spreading the gospel. gerageza ubutumwa bwawe cyangwa uri umukozi w'Imana, Try that even when you are servant of God, uzagira undi muntu wundi usigira. have someone to inherit your service. ntuzaba umukozi w'Imana w'umunyembaraga, Don't be a servant of God who is powerful. ariko igihe uzaba udahari But when the time you will not be around za mbaraga zawe nizo twongere kuzibona. and your power will not be seen anymore, uzagerageze kugira ngo n'abantu bari munsi yawe try so that those who are under you, uzagira ikintu basigira. you have something to live with it. ahubwo nibwo tuzamenya imbaraga zawe. That's when we'll know your power. naho nizirangira rwose ntitwongere kuzibona, But when it stops where you stop, tukora tuzajya tuvuga ngo habayeho umukozi w'Imana. we will always say that there was a servant. ariko mu gihe uzagira uzisigira, But when you leave it with someone, tuzavuga ngo umukozi w'Imana yasize asizemo imbaraga mu wundi mukozi w'Imana. we will always say that the servant of God left his power with another servant of God. Eliya yaragiye, Elijah went Elisa arasigara. and Elisha stayed. Eliya yaragiye, Elisa arasigara. Elijah went and Elisha stayed. imbaraga Elisa yakoreragamo, The power Elisha was using, Elisa nawe yazikoreyemo. sorry, the power Elijah was using, Elisha used the same power. urumva ko yamusigiye. It's because he inherited that power from Elijah. tuvuge ngo haleluya. Hallelujah. Pawulo rero noneho havuze iki kuri kino gice cya 4 murongo waho wa 6? So what does Paul says in this chapter 4 verse 6? arimo arashimangira impamvu yarimo aha inshingano Timoteyo gukomerera muri Kristo Yesu. He is emphasizing the reason he gave responsibility to Timothy. tuvuge ngo haleluya. Hallelujah. aramubwira ngo jyewe meze kumera nk'ibisuba ku gicaniro. He told him that I am like a drink offering being poured. ariko arangije aranirata ati narwanye intambara nziza. And then he took pride in that and he said, I fought a good fight. ahangaha ntabwo tubwiye ko yasengeye abarwayi benshi. Here he did not tell us how he prayed for many. nta nubwo atubwiye yuko ibibuga byahagurutse n'impumyi zahumutse. And he did not even tell us how the lame walked and the blind saw. ariko arimo aravuga ngo nararwaye He said that intambara. the fight. ubwa mbere Pawulo mu butumwa bwe bwa mbere avuga ubutumwa, And the first time Paul was preaching, intambara ya mbere yahuye n'umugabo witwa Bayesu. him from spreading the bibiliya avuga ngo Pawulo wari wuzuye umwuka The w'Imana Bible tells us that Paul filled with the Holy Spirit n'ubwenge bw'Imana and the knowledge of God. ahindukira Bayesu And he turned to Bar-Jesus aramubwira ngo wa mwanzi w'ubutumwa and he bwiza, told him that you hater of the truth, ntibizakubuza guhora ubuza ubutumwa bwiza kuvuga. you will not stop the gospel from being spread. aravuga ngo akanya uhume And he said that be blind umwijima now. ukuzeho. Be blind and the darkness ako kanya comes upon you. Bayesu arahuma, umupfumu arahuma. And at that time, that witch doctor or Bar-Jesus got blind. abarwanya intambara nziza arwanira ubutumwa bwiza. And he fought a good fight for the gospel. uwo muyobozi w'icyo kirwa ngo arakizwa. And the king of that island got saved. Pawulo akomeza umurimo w'Imana. And Paul continued the word of God. icyo rero narimo mbabwira aka kanya, What I was telling you now, ndimo arimo aravuga ngo narwanye intambara nziza. I am telling you that he said that he fought a good mu fight. buryo bw'ihishurirwa arimo arabonerwa ikamba yabikiwe. In a revelation, he was seeing the crown he was having. aravuga ngo ngiye gusingira ikamba ry'ubugingo. And he said that I'm going to have a crown of ikamba righteousness. yego. aravuga ati ariko si jyewe jyenyine, But he said that it is not only me, nawe Timoteyo urimo, and you, Timothy included, nawe Judisi urimo, and even me, myself, Judy, nawe Pastor Muhirwa urimo, and even Pastor Mira included, nawe mushumba uyoboye itorero runaka urimo, and you, Pastor, who is shepherding, namwe bakristo muri hirya no hino murimo. and to you, Christians around the world. iryo kamba narwaniriye ndimo mbona ngiye kwambara, That crown I fought for, I'm going to be crowned with. namwe muzaryambara. And you people will be crowned. tuvuge ngo haleluya. Hallelujah. icyo Imana idusaba muri iki gihe rero What God wants us to do these days, nta kindi nothing, ni ukugira ngo duhagarare is that we stand firm turwane intambara and nziza. we fight the good fight. si twe turwana, It is not us who fight. Kristo ni urwana muri twe. It is Jesus who fights
is the strength in us. twebwe icyo dusabwa nta kindi For us, what we are required to do is nothing. ni uguhagarara Is that we stand tukamwemerera ko akorera muri twebwe and we allow Him to work in us, tukemera kubaho mu buzima bw'umwuka and we allow to live a spirit-filled life, kugira ngo tuyoborwe n'imbaraga ze so that we can be led by His power, dushobore guhagarara muri kino gihe and we can stand firm in this time, tubwirize ubutumwa and bwiza we spread the gospel or the good news. amahoro y'Imana abe muri mwebwe May the peace of God be with you. ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye niri The word God had put on my heart is this. mukomeze mufashwe muhagarare Continue to be strong, mubwirize abandi ubutumwa bwiza and you preach to others the good news, ubu butumwa mubugeze ku bandi and you share this word with others, kugira ngo abantu bakizwe so that people may get saved nibarangiza bizere and they even have faith. Imana yo mu ijuru bamugisha May God bless you. reka sengane nawe Let me pray with you. muri aka kanya Mana mu izina rya Yesu Father, in the name of Jesus, twongeye kuguha icyubahiro muri aka kanya we give you glory again at this izina ryawe rihimbazwe kandi rishyirwe hejuru May your name be praised and glorified. twarimo tuvuga ijambo ryawe We were speaking about your word. ijambo ryawe ni rizima Your word is living and true. ijambo ryawe rifite imbaraga Your word is powerful. ngo ijambo ryawe rirase Your word can demolish. ngo ni inkota y'amogi abiri It is a double-edged sword, irase and it will destroy, yinjira and it will enter. igakubita hasi ibigomba gukubitwa hasi It will put down those that need to be put down, bikubaka ibigomba kuba and it will build whatever needs to be built. niyo mpamvu aka kanya That's why at this time turi kuri televiziyo we are on this TV, isi yose kuri iki and the whole world is following us. reka iri jambo Let this word, rigende risenye ibyo rigomba gusenya let it go and destroy whatever needs to be destroyed, ryubake ibyo rigomba and kuba let it build whatever needs to be built. dusengeye ubwoko bwawe We pray for your people, Father, kugira ngo bahagarare so that they may stand bavuge ijambo and they spread or speak about your word, abantu bakizwe and people may get saved, abantu babohoke and people may be healed mu izina rya in Yesu the name of Jesus. itegeko rikuru wadusigiye Kristo The greatest commandment you left with waravuze muri Matayo 28 said in Matthew 28, ku murongo wa 18 n'umurongo wa 19 verse 18 and 19. uhamagara abigishwa bawe Called your disciples, urababwira ngo hawe ubutware and you told them that you were given power mu isi no mu ijuru on earth and in heaven. urabura ngo tugende And you told us that we go mu mahanga yose in nations tubwirize ubutumwa and we bw'isi spread or preach. abazakwizera And those who will believe in you, tuzababatize mu izina rya data that twese we n'umwana n'umwuka we baptize them in the name of Jesus, or Father, Son, and Holy Spirit. muri ubu buryo turimo tubwiriza kuri At Healing this TV time we are preaching on Healing TV. nibwo buryo waduhaye This is the way you gave us, kugira ngo amahanga yose yumve ijambo so ryawe that all nations may hear your word. duhagaze muri ubwo butware bw'ijambo ryawe So standing in that power, duhagaze muri ubwo butware waduhaye standing in that authority you gave us, turatuma ijambo ku banyarwanda aho bari ku isi we hose send the word among the Rwandans, turatuma ijambo ku bafaransa aho bari mu gihugu and cyabo we send your word among the French people. turatuma ijambo ryawe mu gihugu cy'ubwongereza We send your word in the United States. turatuma ijambo ryawe ku mugabane We w'isi send your word on all the nations on earth, kugira ngo bahinduke so rwose that they may change. bakwizere mu izina rya They Yesu believe in the name of Jesus, so kugira ngo bakwizere nk'umwami n'umukiza wawe that they may believe on you as their King and Savior. oh haleluya Hallelujah. mwami Yesu igihe uzaza King Jesus, when you come, ibihugu bivuga indimi zitandukanye different nations speaking different languages, twese tuzagusanganira all of us will come to meet you, duhurire nawe mu kirere and we'll be raptured with you, twinjire mu bwami bwawe and we shall enter your kingdom. kuko intego nyamukuru yakuzanye mu isi Because the main target or your goal on this earth ni ukugira ngo umareho imirimo yose y'umwijima is that you put an end to the power of twese tuzabona ubwami bwawe so that all of us will inherit your kingdom. oh haleluya mwami Yesu Hallelujah. turagushimira ko hari umunsi ijuru We rizakinguka thank you that there is a day the heavens will open up. ubwo uzaba uje gutwara itorero wapfiriye Come to take the church you died for. ibihugu bitandukanye bizaboneka Different nations will be around. itorero ryo muri Amerika rizaboneka The church in America will be around. itorero ryo mu Bufaransa The rizaboneka church in France will be itorero around. ryo mu Rwanda rizaboneka The church in Rwanda will be itorero ryo muri Afurika yose rizaboneka around. The church in Africa, twese tuzagusanganira and we will meet you. kuko icyo nicyo wapfiriye So that's what you died for. turagushimira ko turiho mu gihe We cyacu thank you that we are in our time, kugira ngo tuvuge ubu so butumwa that you spread your gospel. turagushimira ko bize gusenga We kwacu thank you that you've heard our prayer. urakoze mwami Yesu Thank you, Jesus. mu izina rya In Yesu your name, Jesus. Amen. Amen. amen